undi hari indwara z'ubwoko bibiri, hari indwara zandura za sida, za gituntu, ariko izo zica bake cyane. N'uwabavanga n'abicwa n'impanuka ndetse n'intambara baba bake cyane ugeranyije n'abicwa n'indwara zitandura. Indwara zitandura rero kanseri, diabete, indwara z'umutima, imivuduko y'amaraso zica benshi cyane. Nyamara hari uburyo umuntu azirinda. Hari ibyo bita new start, sinzi ko bizi. Ni biki? New start ku batabizi ni amagambo 8 hagaririye uburyo umuntu yirinda izo ndwara. Na nutrition, imirire. Umuntu akirinda muri make simbitsindaho cyane, ariko umuntu akinda amafunguro cyangwa ibyo kuma byo mu nganda. Ubwo mbigize bigufi rwose. Ibintu byo mu nganda umuntu akagerageza amafunguro asanzwe atari mu nganda. Cyangwa exercise, imyitozo ni ikintu cy'ingenzi cyane. Mu by'ukuri mu myaka mfite, niba niciraga mu rugo ntabwo nawe mfite imbaraga nk'izo mfite ubu, ariko nk'ubu mu gitondo nakoze ibirometero 6 n'amaguru. Nawe ngenda n'amaguru. Uranze ukagenda n'amaguru ukabona kujya mu byo ujyamo. Ariko imyitozo ndayikora. Nkora imyitozo. Wakoze ibirometero 6 mu gitondo n'amaguru, ugenda n'amaguru. Cyane, ngenda n'amaguru bisanzwe. Cyane, nkataje kandi mba nkataje rwose. Nuvuga ngo imyitozo ni ikintu cy'ingenzi cyane. Byane mu birinda indwara zitandura. Hanyuma W cyangwa W na amazi. Water. Amazi, umuntu akwiye kunywa amazi. Hari formule cyangwa uburyo umuntu abibara amazi yo kunywa. Amazi yo kunywa unywa, ufata ibiro byawe ugakwa 333, ukagabanya n'ibihumbi 10, ukamenya amazi unywa. Muri moyenne cyangwa ijana ngereranyije ni nka 2 litre n'igice ku muntu usanzwe. Ariko ntukwiye kuyanywa mu ufungura. Uyanywa ukibyuka, ukanywa hagati ntavange n'amafunguro muri make. Sunlight, imirasire y'izuba. Twe kibazo ntitugifite cyane muri Afrika, ariko mu bihugu by'Iburayi iyo hakonje cyane cyangwa byo muri Amerika na Canada, umuntu ashobora kumara iminsi ari mu nzu nta mirasire y'izuba. Imirasire y'izuba nayo ni nziza cyane kuko ijya ku ruhu bigakora vitamine D, amagufa agakomera. T ni temperance cyangwa kwirinda. Umuntu akwiye kwirinda ibiyobyabwenge, akirinda inzoga, akirinda itabi, akirinda ibintu byose bikabije. Yes. Umwuka mwiza duhumeka. Hari igihe umuntu aba ari mu cyumba gigahora gifunze, amadirishya arafunze, inzugi zirafunze. Ntabwo ari byiza. Dukeneye umwuka wo hanze. Nkusabe nagushimiye kuko ikiganiro urimo kugifatira mu mwuka mwiza rwose. Ni byiza cyane umuntu bisobanukiwe nawe. Haimara rest. Umuntu akwiye kurya amasaha hagati ya 7 n'8 mu ijoro. Umuntu mukuru usanzwe, abana byinshi birumvikana impinja, ariko umuntu mukuru usanzwe akwiye kurya hagati, gusinzira hagati y'amasaha 7 n'8. Yes, birafasha. Hanyuma te ya nyuma ni kwiringira Imana, trust in God. Donc no kuvuga ngo suko ndi umukristo, ibyo n'ubushakashatsi bw'abantu ntaho bihuriye n'Imana. Basanze abantu biringira Imana nanone bafite amahirwe menshi yo kwirinda indwara. Reka ngurugero rufatika. Tubye nk'ubu twembi umuntu yapfuye turaturanye, noneho rubaje kudufata badushyira amapingu atuyanye muri gereza ngo bakora enquête. Wowe urasenga, uravuga uti Imana, ngewe rwose nta uriya muntu namwishe, sinzi ko byabaye, ariko ndagusabye kugira ngo umfashe. Mbivemo amahoro, ndakwiringiye hose turi kumwe tusa. Ariko ngewe ndatangira mpangayike, ubuse none ko ari ngiye warutunze rwo biramera bite. Mu mwanya mutoya, donc umutima uratangira utere, yewe ni umuvuduko, igifugiye, mbese simbitsinzeho n'ibyo ngibyo. Voilà, niryo bangambanje ibanga ryanjye rero. Icyambere kizimbere y'ibindi byose ni ukwiringira Imana. Cya kabiri ngerageza kwirinda nkurikije izo nama 8 bamaye. Ahangaha abantu bigiyemo akana kuko kubona mukecuru nka Konsolata ufite umubiri umeze gutya, umuntu yakoborera muri 40 aho ngaho. Ndakubwiza ukuri, n'abantu barimo baratureba wenda bazatubwira umuntu yakoborera mu myaka 45 aho ngaho. Ariko 68 70 ubundi umuntu abatangiye bayagiye cyane, abayagiye. Ukindi nuko yenda nteze igitambaro, ubundi mfite imvi nyinshi warambonye mbere, ariko